ikiruhura twatoraguye ibirayi kwa mutangana tumaze kubyiba tujye kubiteka mu idebe ashaka kubirya ngo arimo araninyuzura ngo amenyereze umujyi ibyo rero nabibanaga mu mutima ngiye ngo ndarwana narabamenyera ngo natake nkubite tsuki abandi baba bafashe bafashe arafite icyuma ndimo mbiye akabakinjombye hano hano ngira inkovu abashaka ndaza kubere numva icyuma kirandiye ngo mbasanze babiranze abarakomeje arataka agiye kunjomba ikindi mu mutima mba ndakubise ucuke mba yikuyemo barakomeza barafata noneho amaraso ava ari menshi avuye ari menshi agiye kunjomba ikindi mba ndakwebye mba ndasimbutse mba nkubise ingumu bita eorakeni hari ngumu kubita umuntu mwegeranye abantu mwize karate murabizi mba mukubise eorakeni y'agahanga ubwonko bawe urataka yamera nk'uyobye amaraso arimo ava abandi barafata bavuza induru banjyana kumvuza nawe bamujyana kumufunga ubuzima burakomeza aho tworohewe rero aho tworohewe mba ndamanutse mbwira umuhungu nindicara imbere wowe wicara inyuma y'uriya mudamu nimanuka ashyizemo nawe ucunganwe nawe ko arangara uhita ubatuzisha ko shuguruke turayarya nyuma turajya mu mibare tugabane njyemo hashyiramo ikorasi hari umwana amanuka ikorasi nk'uwo nabonye hano yari arimo aramya arayimanuka ari icya tukivuga ngo birabaye birabaye amagambo ashize ivuga birabaye birabaye we birabaye amagambo ashize ivuga we yari icyaduka bawushyiramo ahungu bakubita ingoma nk'abo nabonaga hano bandi bashyiramo umuziki nanjye ntangira kumanuka imbyino zidasanzwe noneho abamama bari mu mwuka wera nk'abo nabonye hano mbona umukecuru aje yigira gutya n'ubwa mbere nari mbonye umuntu yigira gutya mbona azanyegera nanjye ararangara ka gahungu kitwa Bosco n'agatekinisiyari muzahasure muzakame kaba tuje yashakoshi kaba karirukase mu rusengero yirukase yiruka yibagiye ko hari umudiyakoni wasigaye inyuma ku muryango afubirana n'umuhungu ufite amatuza w'umudiyakoni ubona wariye ngiye kumva numva aramucakiye ngo ndagafashe numvise ko mugenzi wanjye afashwe nanjye shaka guca mu muryango ngo nguruke ngiye gutera intambwe ngo nguruke nanjye baba barancakiye ngiye kumva numva ndi wafashe Bosco ati nimubazane mushaka umuhini nkwereke mwendi zidayimoni zirukanwa n'inkoni batujyanye mu gikari umuhungu adukubita inkoni yirukana dayimoni mu izina rya Yesu ndavuga nti mbabarira dayimoni nazikuye mu cyari wacu ruhashya ndazisubizayo nayo ndahunga ntibirabaye birabaye ncunganwa n'umukecuru akongera ati wibwije zikotorone birabaye we noneho abari mu rusengero barangazwa na mayibobo n'umukecuru uri bugenda atokesha ati wibwitutu noneho mbonye bikomeye wa mudamu wari wicaye inyuma nawe ahagara ku ntebe irembo ryera TV irembo ryera TV wibuke kuvuvutse ureba abo mwavukiye rimwe bagapfa ureba imva imana gusendukije uhaguruka utere hari wese atushimira imana ikubeshejeho papa ya lala bini fokita mani shimwe ntabwo tubayeho kubera umugambi w'abantu niyo mpamvu baturaga bigafata ubusa bakavuga ngo ntibuzacya bugacya kubera imana idukunda ongera wikomera amashyi amara nk'umuntu atwishimire imana yacu ni imana y'amahoro mana ishimwe amina ntabwo badufite turi kumwe n'imana twongere rata tuvuge ngo amina gahoro ntabwo badufite turi kumwe n'iki n'imana hari igihe twiringira abana b'abantu tukabahanga amaso ubona nta kundi nta wundi wo kukwitaho ariko uwari kukwitaho akakwirengagiza ariko wagira amahirwe ke yakwimye waza imbere y'imana imana ikakubwira ngo rata mwana wanjye witinye ku bwanjye nzabyiko rera mana ntago ari umuntu ntago isa nabo mana si umuntu ntago ari umuntu niyo mpamvu
iminsi yicuma reka tuganire tabo cyambere cy'abami bice 20 umurongo waho 28 turebe Matayo ibice 8 umurongo waho 23 tugeze kwa 26 amagambo nahaye intego ivuga ngo Imana ikuzanira ubundi buryo bwo kukurwanira intambara Imana igize ite reka dusome mu izina rya Yesu duhereye Matayo ibice 8 umurongo waho 6 haranditse ngo yicira mu bwato n'abigishwa be bajyana nawe umuyaga uba mwinshi mu nyanja ubwato bwabo burengerwa n'umuraba wisuka muri bwo ariko we yaragize gute yarasinziriye baraza baramukangura bati data buja dukize turapfuye arababaza ati niki kibateye ubwoba mwabadafite kwizera mwabafite kwizera gukemwe maze arabyuka acyaha umuyaga n'inyanja biratuza rwose abantu baratangara bati uyu ni muntu ki umuyaga n'inyanja nabyo biramwumvira dukomera imana amashyi imana ikuzaniye ubundi buryo bwo kukurwanira iki intambara reka turebe tabo cy'ambere cy'abami bice 20 murongo wa 28 haravuga ngo nuko haza umuntu w'imana asanga umwami w'abisiraheli aramubwira ati Uwiteka Imana iravuze ngo ubwo Abasiriya bavuze bati Uwiteka ni Imana yo mu misozi miremire si Imana yo mu kibaya nicyo gituma ngiye kukugabiza izo ngabo nyinshi cyane maze bamenye ko ndi Uwiteka Imana mwakomeye Imana amashyi barokore abumvise ijambo twongere tuvuge ngo amina cyane hego ijambo yandikira avuga ngo Imana ikuzaniye ubundi buryo bwo kukurwanira iki intambara Imana ishimwe impamvu Imana izanye iri jambo ni iyihe Imana iritegereza muri twebwe ikabona hari abantu uburyo bwari bushiranye bakabona ibyo bakiriye bimeze nk'amahirwe byataye agaciro ariko Imana ivuganye natwe ngo ituzanire ubundi buryo bushya bwo kuturwanira iki intambara ahari ubwawe bwari bwo gushiranye ariko Imana igiye kuza twongere tuvuge ngo amen iyi Kigali ntagari yo ntuyemo ariko nayibayemo nayibayemo nyibamo muri za 2007 ndi mayibobo ncitsi wacu nje muri Kigali nzi ko ubuzima buzemera ngeze hano biranga amanyanga nakoresheje kuko nta mafaranga nari ifite kugira ngo ngera aha yari menshi habayeho kwiba ndagerageza niba imbunda mukuru wanjye ari umusirikare ibaha mu nzira zigoranye bamaye amafaranga ndayibasubiza ndabacika nza muri Kigali ngira ngo ubuzima buzemera mageze bwa bufaranga utumarine twutuma ibobo turayanyambura nari narize karate muri zari rubona bahazi narize imyaka 2 nigishwa na metere uwiragiye mburu waze nanagaga za soko tugeri nkuko abandi bazinaga yavuga za Jedeli Barayi nkabanage yavuga za ucuke nkabanitambitse nkakubita ndavuga ni gifusi njanye muri Kigali kizambeshaho ngeze ha nibyo nibwiraga biranga bimbana imyaka udushimiye Yesu twamenye ko akiza umwako wa mukomeye amashyi Yesu ko ashobaye byo se ngeze ha mwivata niho yadusanze twigaragura iduha ubuzima tubaho faranga bwari bwarashiranye gahungu kamwe kabari amateusi katagira izuru nige wari kuyabona agakarana ubu ngubu nako kari mayibobo ngo gahindura amateka kuko kanze gukizwa ngo Imana ikicira umwaka burundu ubu ni umukarani hari amateusi twarwanire hariya kumuteremuka ivumbirira tumuka dupfuye inota ya nyiraneza hetse rubaduka ijana ngo nditore aranerura nkubitasi yandushaga imbaraga ariko nanjye nzi karate muri karate rero uba warize uburyo kiwakwirwanaho ikintu kigutunguye cyangwa ufashwe n'abantu benshi mutima urabwira ati sibuka kure hizo uruhekeye ndasimbuka amafaki izuru dahekeye punda cira ciriye amarasamo arabanuka izuru ribwa amva hejuru ariruka mwiruka ndihagara n'ibisigara ndikuraho dore igihe mwampereye
ariko Yesu arashoboye cyangwa ntashoboye barokore rata abantu bemera ko ashoboye Yesu muzamure haleluya Yesu yadukuye hari abaho twari dupfuye iki nari nibutse ibyo yankoreye turi ikiruhura twatoraguye ibirayi kwa mutangana tumaze kubyiba tujye kubiteka mu idebe ashaka kubirya ngo arimo aranyuzura ngo amenyereze umujyi ibyo rero nabibanaga mu mutima ngiye ngo ndarwana narabamenyera ngo natake nkubite tsuki abandi baba bafashe bafashe arafite icyuma ndimo mbiye akabakinjombye hano hano ngira inkova abashaka ndaza kubereka numva icyuma kirandiye ngo mbasanze biba biranze abarakomeje arataka agiye kunjomba ikindi mu mutima mba ndakubise ucuke mba nyikuyemo barakomeza barafata noneho amaraso ava ari menshi avuye ari menshi agiye kunjomba ikindi mba ndakwebye mba ndasimbutse mba nkubise ingumu bita eurakeni hari ngumu kubita umuntu mwegeranya abantu mwize karate murabizi mba mukubise eurakeni y'agahanga ubwonko baburataka yamera nk'uyobye amaraso arimo ava abandi barafata bavuza induru banjyana kumvuza nawe bamujyana kumufunga ubuzima burakomeza aho tworohewe rero aho tworohewe mutima urambwira tutwenda wazanye mu gakarito baradutwaye uzabahute njya kumutere muko bari bagihambura amabaro murabizi bagihambura amabaro njyayo ntoragura icyenda cy'igikanzu bimwe mu abadamu bararana byiza by'amarobedo natoye iki kideshi hajya ngikubitamo nari gato y'abantu bakagira ngo ndagakobwa n'akadakari karabyimbye kubera kwirirwa ntoragura abantu bajya bande baranye bugogo n'umwanda n'akayobe kahuye n'uruzuba n'akadakatwite kubera mibeze natoraguraga bakibaza akantu ndiho bakajya ngo nakamayibobo bateye inda kumbi ni satani wari waratwishe nabi arakatsirwa n'agasari Yesu yatwiciye umwaka tumukomera amashyi wakomeye Yesu amashyi ko Yesu ahantu yagukuye hari habi mutima urambwira ati tujye kwiga twizara za kaoshi nari ahari twiga kwibisha imitwe n'izi by'umweru bitatu ariko jyewe nkaba nari nzi kubyina indyino z'injyara uriya mugabo yavugaga byo nabyinaga mu kabari hari yazakiruhura abasaza bahagaraga ku ntebe bakavuga ngo umwana mwongere mu musomyi abadayimoni bakogeza bashaka kuzadutsinda mu kabari ariko dushimiye Yesu wahabaye zamura icyubahiro umumera icyubahiro abadayimoni batadutsinze mu byaha ntago bazadushobora twamenye Yesu azatugirira neza twongere tuvuge ngo amina ndababwira nti nimushaka ka radiyo tujye tukajyana miyi n'injyaro waturangaza abantu n'ubundi turazibyina mu karubari bakaduhemba ubusa twiba abantu tubakokore tubone ibyo kurya turi harakimihurura mu gishanga kawoshi nuko rata mama uranahazi umusaza turuka kimihurura afite laptop twari turi hariya ku kiraro harabokereza ibigori mbwira abahungu ni mwebwe mukora uruziga umusaza nanjye kungeraho mushyire mu manuka umuziki nari niyambariye akajipo kanjye kakarobedo nimbani n'agakanzu umusaza ngo atugeremo abona ntangiye kumanuka umuziki w'injyaro abona ndimo ndinjira mu maguru ye ninjiramo nongera sohokamo umusaza abibonye atangira gutwarwa kandi yageze hagati mu mabandi agahungu twari kumwe kaba karamanutse kaba karayimushekuje kaba karirukaze kirutse natwe tuba turadoze turarenga umusaza ngiye kumva numva mvumye umuvuma ngo tungura gakizwa numva mu matwi yanjye awo muvuma uhitugurikirana wakomeye Yesu amashyi kanwa kumukiranutse kagira gute kararema turimo turya amafaranga yayo iyo laptop nayahaze njya hirya aho mu rusengero ntashatse kuvuga izina mwarimo muvuna umudugudu wa Bukinanyana urawuzi njyayo mutima urambwira ati jyayo ujye kwiba njyayo tujya kwiba mu rusengero dukurikiye umudamu twari twabonye ufite ishakoshi irimo amafaranga ninamubonye aho twarimo tugura amandazi afite bibiri akozemo yishyuye ikarita mboni za bitanu nzamura agahanga nka kobura umururumba uranyica mbwira abahungu nitumukurikire aho tugiye tuhamusange tuyatware tugerayo nzi ko nanone twongera tukubyina tukarangaza abarokore tukabiba ngerayo mbwira agahungu twari turi kumwe kitwa Bosco ubu nako karakijijwe n'agatekinisi hariya mu gakinjiro
akora ibintu by'ingufuri yitwa kubera Yesu ariko Yesu arashoboye cyangwa ntashoboye barakore rata abantu bemera ko ashoboye muzamure haleluya Yesu twebwe turamwemera twabonye akora imirimo twabonye akora imirimo ndamanutse mbwira umuhungu ndicara imbere wowe wicara inyuma y'uriya mudamu nimanuka shyizemo na ucunganwe nawe kwaranga ruhita batuzisha ko shuguruke turayarya nyuma turajya mu mibare tugabane ngiyemo hashyiramo ikorasi ari umwana amanuka ikorasi nk'uwo nabonye hano yarari marami arayimanuka ari icyo tukivuga ngo birabaye birabaye amagambo ashize ivuga birabaye birabaye we birabaye amagambo ashize ivuga we yari icyaduka bawushyiramo ahungu bakubita ingoma nkabonabonaga hano bandi bashyiramo umuziki nanjye ntangira kumanuka imbyino zidasanzwe noneho noneho abamama bari mu mwuka wera nkabonabonye hano mbona umukecuru aje yigira gutya nubwa mbere nari mbonye umuntu yigira gutya mbona azanyegera nanjye ndahunga ntibirabaye birabaye ncunganwa n'umukecuru akongera ati wiwi je zikotorone birabaye birabaye we noneho abari mu rusengero barangazwa na mayibobo n'umukecuru uri bugenda atokesha ati wiwi toto noneho mbonye bikomeye wa mudamu wari wicaye inyuma nawe ahagara ku ntebe ararangara ka gahungu kitwa Bosco n'agatekinisiyari muzahasure muzakame kaba tuje yashakoshi kaba karirukase mu rusengero yirukase yiruka yibagiye ko hari umudiyakoni wasigaye inyuma ku muryango afubirana n'umuhungu ufite amatuza w'umudiyakoni ubona warishye ngiye kumva numva aramucake ngo ndagafashe ndagafashe numvise ko mugenzi wanjye afashwe nanjye shaka guca mu muryango ngo nguruke ngiye gutera intambwe ngo nguruke nanjye baba barancakiye ngiye kumva numva ndi wafashe Bosco koti nimubazane mushaka umuhini nkwereke mwendi zidayimoni zirukanwa n'inkoni batujyanye mu gikari umuhungu adukubita inkoni yirukana dayimoni mu izina rya Yesu ndavuga nti mbabarira dayimoni nazikuye mu cyari wacu ruhashya ndazisubizayo nahise nakira agakiza Yesu anduhura atyo abemera ko ashoboye mu mukomere amashyi Yesu mwongere mu mushimire ashoboye bingahe Yesu byose turahaba buhamya ko bubaye burebure buratuma ninjira mu ijambo nte koko mwakabaho mba mu muhanda baradukubita twakira Yesu nk'umukiza rye nahamagawe n'inkoni kuko barankubise numva koko nshyira ubwenge kugenda bwari kuko ni dayimoni zatuzanye avuga ni rero abantu bavumbe ko ari dayimoni dufite koko twemere tumanika amaboko badusegera bazitwirukane zo kajya ngo zaratuzonze nibwo nashyize ubwenge ku gihe ntangira inzira y'agakiza ibintu biba birakunze wakomeye Yesu amashyi Yesu ko ashoboye byose azaso kutagera ibyanze abana nabo barazize umutima urambwira ati subira hariya mezodo jene wongere wige ndagerageza birakomeza biranga turi hariya Nyabugogo umudamu arahaha arambwira ati ntwaze ibyo nahashye nena nkweye kore nyinshi ndabiyibuka iyi sura nyigiza ari ukomenye Yesu ariko kubera ibirarane by'inzara nananiwe kuva aho ndi mukuru mu myaka ariko kubera inzara yabaye nyinshi muri jye nakuzisigane ariko dushimiye Yesu ko azaduhembera ibyo twakoze tumukorera wa mukomeye amashyi Yesu ko ashoboye byose mudamu arambwira ati ntwaze ungereze kimisagara byo nari nankweye birambwira ati bitware ntubigezeyo ndazamuka tugeze mezodo jene turaharenga tugeze hariya kuri sitasiyo ugiye kuzamuka gahanda ka kimisagara mutima urambwira ati bigurukane ndabigurukana umudamu agiye kubona abona ndimo ndamanuka hariya ka kimisagara iyo nirukaga n'ubungoze mu bworo bw'ikirenge abantu bange inyuma nibakeye dushimiye Yesu waduhaye agakiza kakatumira ndimba n'imibabaro n'imyaka yose twari dufite wa mukomeye amashyi ko nawe ahantu hagukuye hari ariko barukure manutse nirutse woze mu bworo bw'ikirenge nzamuha ikirenge umudamu amanuka ati muramufate induru ziba nyinshi nzamuka ruhura ya mazi yari itarakorwa umukecuru anega nkubitamo agahanga hano uzahabona inkovu ntayo ubona mama ntayo ubona hano ibiyimbye ntayo ubona amaraso aravuye avuye ndihanagura yashokaga mu mazi nari nkubise agahanga kwibuye siga gasigo kabo ndirukanga na za dobandi ndabacika ndavuga nti mu bijyana kataramagara baraha
ndabarokoka bari bafite imihini ngo bafashe abandi bagira ngo bandangize ariko Imana irahaturinda Imana igirinda umunyabyaha igambira ikizamukoresha twayikomeye amashyi tukayishimira buzima burangura bwo kuba muri no Kigali kandi abatambye abadiyakoni banyiga dushyizwa noneho nta n'imibereho yo kubaho bimbana ibibazo ariko turakomeza turakukuza biba biranze umuntu aza kunyizera ndavuga ashyira mu rugo biba birebire birananirana kubaye bo karogera karanga mva muri no Kigali mbonye binyobeye njya muri Nyanza Nyanza mpageze umudogiteri ukora ku bitaro bya Nyanza yitwa Papa Dave abaramfasha ashyize mu rugo rwe arambwira ati mwana nabonye usenga Imana nandi kumwe nabitwa ba Joshua urabazi wajya gubatumira ukiyobora iwacu aramfata ashyira mu rugo aravuga ati rero nubwo ubuzima ntabwo ngwino uje mu rugo tukurere ubwo wamenye Imana ube mu rugo njya mu rugo rwe mbagiraho umugisha batangira kongera kundihira amashuri ngarura ubuzima ndika ngerayo nari ifite ikintu bituma ururumba urutuburiya mugabo numvaga jewe ntazarya ngo mpage rafiki yangu si ukwikina nimba ari abantu Imana yahaye umugisha nanjye ndimo iyi Kigali ndayibuka nayibabariyemo nkivinyanza nkinjira mu mujyi wa Huye umuhanuzi nasanzemo n'uyu mugabo nese akiza Imana sipiri Imana imuha umugisha mvuye Nyanza binyobeye ngeze mu mujyi wa Butare sanga niwe muhungu ufite amavuta yayoboraga ibyumba ategura amasengesho y'iminsi 11 kwitaba mba ndinjiye abandebeyemo arambwira ati mwana nabonye mbonye warigeze gusebera muri Kigali kandi ntago yaranze arambwira ati wahatereye agaciro ariko agaciro waterewe ni kuzasubirana uzasubirana nayo Imana iko ikugaruye agaciro wari warahatereye nikubuhanuzi bwe numvaga nta nzira zo kuzatabarwa nari ifite ariko shima Imana aha ayo zaki ariya za gisozi hari cooperative bita KCDM murayizi irana yiguzemo moto zigera muri zirindwi nzi haba motari nawe nashyize menye yitwamba hafi shyiramo eshatu iba ku muhimu Imana irimo iragenda igarura ubuzima kubera ko twayemereye iyo wemereye Yesu akwicira umwaku n'abadayimoni n'imikoshi bikagenda twabonye Yesu ahindura amateka rero ubwoba nibushire ku buzima bwawe twavuze ngo amina arata barokore ngeze mu rugo rugo sinakwibagirwa umururumba nari ifite mwumva umuntu bigeze baha ibyo kurya akora ibintu bajya bavuga ko ari umuvuga butumwa ariko nari ntarabo umuvuga butumwa ahubwo nari nkijijwe Imana igire neza impaye urugo rugo ngo njye kubayo kuko bankuye mu butayu hariya ku musozi wa Juru wagacu Inyanza aramfata njyana mu rugo bavuye ku kazi saa sita dusanga umukozi wabo yateguye ibisorori bihumura shano ubwa mbere nari mbonye umuceri uhumura muremure urumva umwana wivukiraga mu cyari ruhashya hani indogobe y'umuzungu yanze kuryama ikajya kuryama isafi ni habi ku bantu bahazi urumva nubwo bwa mbere nari mbonye umuceri muremure ngezeyo buyobozi w'ibitaro ati karibu ku meza nawe kuri ya meza yanyu mutegura maremare ngira ngo hari nikorari bagiye kwakira mbona bateguye ibintu by'ibisorori ku murongo bari bafite umukozi nk'uwo nabonye ahantu ku mugoroba naraye ari akaranzi ya bimeze neza ubushaza bwarahumuraga mbona butukura umuceri uhumura mu buryo budasanzwe ufite umururumba numvaga byose ahubwo bitari bwa mpazi ibyo bateguye noneho papa Dave areba ubugore aravuga ati bure ko umuntu abanza arya babonaga umururumba n'ubundi wagishe kuko bamaye gukaraba nakarabye ko mu masegonda ni nabirangije baravuga ati mureko umuntu abanze yiyaruriye bamaye za sane zanyu mufite za marekopari nyire byo mbuni bize nka sede nkora gashyamera kugira isorori cy'umuceri numvura humura shyiramo nibagiwe ko hari ahaza kujya inyama n'ibindi byose shyira isahane ndayuzuza ngera ku ifiriti isahane yenda gufora nayo ndayora tsindagira shyiraho ngeze ku bushaza ubururu buragica mvura nabwo ntibumpaza ndundaho isahane ndagenda nkora gasozi kameze nka rya mabimba bahingaga mu byaro ngeze ku nyama inyama nyoye izoshoboye shyizeho imwe birataka ibiguye ku bakaro nabonaga bandasibutse ati ntigapfa ubusa ibiryo byarabuze shyiraho shyizeho noneho kwibaganya birabananira mbona barasetse ndabona aba bantu basetse baratuma nabirya neza
Ndavuga nti hano ndumva hashyushye mu ndeke je kubirira hanze nta kibazo. Manuka ni sahane yanjye nk'umubingwa njya hanze. Nicara ku kijere kandi napfubiranye n'umukozi wabo yinjiye mu nzu idura yishyira ku muntu. Ntera utwaka nabwo sinatumara. Dusigaye ndavuga nti ntago bipfuza aho mpugukira ndongera mbirye. Ariko dushimiye Yesu waduhaye agakiza n'umwaka kawujyana n'umururumba n'inzara n'imikoshi. Wambabari ukazamura haleluya ukayishimira Yesu ko yagize neza. Yesu yagize neza. Yesu yagize neza. Yagize neza. Tumwemereye ubu ibintu byarakunze. Ndi papa yera, ndi papa keya, ndi papa keyira. Umudamu wanjye akora ku bitaro bya kaminuza nkuru y'u Rwanda. N'umu specialiste mu bijyanye no kuvura kanseri. Yesu hari ukuntu atageze koko. Wamukomeye amashyi. Imana mwayiburanye iki? Imana twayiburanye iki? Imana nta kintu twayiburanye. Imana ikuzaniye ubundi buryo bushya bwo kukurwanira iki? Intambara. Tugiye gusengera muri iri jambo. Gitabo cya mbere cy'abami cyavuze iki? Cyavuze ku mateka y'umwami Ahabu. N'umwami Beni-Hadadi. Aya ni amateka y'abami babiri bari bahanganye ariko bafite imyizerere itandukanye. Uyu Ahabu umwami w'Abisirayeli yari yarasenze Imana ishoboye bingahe byose ivuga bikaba yategeka bigakomera. Aba bami bombi bahoraga mu ntambara bahanganye kubera ko n'ubundi bizeraga imana zitandukanye, ariko irinda Abisirayeli ikabaneshereza. Kuko irinda Abisirayeli ihora ari maso, ntago ijya igira gute isinzira, tuyikomera amashyi Imana iragahora ku ngoma. Beni-Hadadi n'ingabo ze abonye aho azarwana urugamba rudatsinda, abadayimoni ntago bazadushobora kubera ko twasenze ishoboye bingahe byose. Aravuga ngo twabatereye mu misozi miremire baratunesha. Ahari Imana y'Abisirayeli ihimbira mu misozi miremire. Mureke twige ubundi buryo, tubamanure mu kibaya, tubakubitire mu kibaya. Kuko Imana y'Abisirayeli ishimbira mu misozi. Ngo Imana ibibonere mu gihugu cyo mwijo. Tushime Imana ijye ibasha kumva imigambi y'incakura ku buzima bwacu, igahagurutswa no kuzitatanya. Ngo umujinya urayirya, irangije ihagurutse umuntu w'Imana iramubwira ngo umva haguruka nonaha, ugende ubwire Ahabu umwami w'Abisirayeli, umubwire ngo kuko Abasiriya bavuze ngo ndi Imana ihimbira mu misozi miremire, nicyo gituma ngiye kumanuka nkakugabiza izo ngabo ze nyinshi, nkakubita abadayimoni nkaca agasuzuguro k'abadayimoni ku buzima bw'umuntu wanjye. Wakome Imana amashyi ku Imana yacu yanga agasuzuguro. Tuzamure haleluya! Imana yacu yanga agasuzuguro k'abadayimoni ku buzima bwacu. Mani iravuga ati birahindutse. Mwabakubitiye mu misozi miremire, noneho nzanye ubundi buryo bushya. Uko mwabakubitiye mu misozi miremire niko mugiye no kubakubitira mu kibaya. Kandi abanone n'ab'ibihe bizaza bazamenya ko mwasenze ishoboye bingahe byose. Wakomeye Imana amashyi ntago izaduteza rubanda. Imana ntago ifite gahunda yo kuduteza bisi. Imana ntago ifite gahunda yo kuduteza abo muri karitsiye. Kuko yatumenye izina zaturwanirira. Nubwo amahanga yose yahagurukira kuturwanya, Imana itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu kugira ngo umuntu w'Imana amenye ko asenze ishoboye bingahe byose. Twongere turikomera amashyi rata tuyishimire. Sinzi ibihe ugezemo bimeze nk'ibikuyobeye. Warebaga uburyo ugezemo ukabona burasa n'ubwagushiranye. Ariko iyi 2022 Imana itungurane ku buzima bwawe. Igira ikintu gukora bamenye ko wasenze Imana ishoboye bingahe byose. Sinzi impamvu namye mbona iyerekwa hano. Sinzi impamvu nagiye kubona mbona icyuzi kinini hagati muri twe. Ngiye kubona mbona hari amafi agumye mbona ndavuyemo. Mbona yavuyemo mbona arapfuye. Izuba riravuye riyakwisa arapfuye. Ndasenga mu mutima Imana irambwira ngo aya mafi aragiranwa n'abakristo bari mu gakiza. Abavuye mu by'Imana bakabivamo baboneye amakuba hanze. Ariko abagumyeho nzatindana nabo, nzabagirira neza, bazabona ubuzima muri jyewe.
ndabwirwa ngo hari ubuzima Imana igiye kubaha kuko mwemeye gutindana nayo. Komera Imana amashyi wanjye arishimire, hari ubundi buryo Imana ikuzaniye ahari bwari bwanze. Imana yagukwitiye dayimoni muri Fazare n'igiye kugaruka no muri Fazare turu igira ibintu ihagashopa ku buzima bwawe. Abo muturanye bamenye ko asenze ishoboye byose, abo mubana nabo bamenye ko asenze ishoboye bingahe byose. Nibyo mama, nibyo. Hari ibintu Imana igiye guha gasopo. Arabigishwa bijya bibaho ukabana na Yesu ugasonzana nawe. Rimwe hakaba ari nubwo umukristo asubiza umutima inyuma akagira kwizera gukeye, akibagizwa rya jambo rivuga ngo Imana na nyuma ya zeri igira gute irakora, agatakaza kwizera. Ni nabyo byabaye kuri zino ntumwa zari zarabanye nawe zibona hindura amazi divayi, zari zarabonye mu bukwe bw'ikana atanga icyo kunywa basaza bagasomaho bakavuga ati wa muntu ni ukenewe, ziravuga ngo tuzamukurikira. Bafata urugendo baragendana, sinzi aho mwagendanye na Yesu ariko harahari n'ubu muri kumwe. Ngo bageze mu mazi hagati, siko Bibiliya yavuze mu mazi hagati, kandi bari kumwe na Yesu. Baravuga ngo ubwo ndi kumwe nawe ntabwo nzabura y'ubukode. Yesu nawe ati ntacyo. Abandi nabo ati ubwo ndi kumwe na Yesu sinzabura akazi. Yesu nawe ati ntacyo. Ariko bageze aho umwana arira nyina ntiyumve mu mazi hagati, ngo bagiye kubona babona arisinziririye. Ngo muri ako gahe abaye ameze nk'ucecetseho gato, ngo bagiye kubona babona umuraba utangiye kuzunguza iki. Baravuga ngo biracitse, bibagiwe rya jambo rivuga ngo na nyuma ya zero igira gute irakora, irakora. Baravuga ngo turi kumwe na Yesu imyaka ibaye cumi n'ingahe nta rubyaro turapfuye, Yesu ageze gute arasinziriye. Bandi nabo ati maze imyaka mirongo itatu mu bukode, Yesu ageze gute arasinziriye. Kigali sinzayishobora, nzasubira iwacu mu cyaro meze nk'ingabo zitsinzwe. Ariko Yesu ageze gute arahari. Ariko ndagira ngo utangaze ngo Yesu akuzaniye ubundi buryo bwo kukurwanira iki intambara. Nubwo ugeze aho umwana arira nyina ntiyumve mu kibazo hagati, ariko aho ugiye gutabariza niho Imana igiye gutabarira. Wayikomeye amashyi, aho ugiye gutabariza niho Imana igiye kugutabarira. Twongere tuzamure haleluya. Papa ya la la binifo kita, aho ugiye gutabariza niho Imana igiye gutabarira. Twavuze ngo amena barukore. Aho muri ubwo bupfubyo urira ntihagire ukumva, muri ubwo bukene urira ntihagire ugufuha ukumva, muri ako gashomero umazemo iminsi, muri ubwo bukene bukabije, aho niho Yesu agiye kugira gute gutabarira. Ngo bamukomange arangije arabwira ati ufite ubwoba bw'iki? Si note zitukura watse ndaziguhaye mu izina rya Yesu. Ariko bakomeye Yesu amashyi. Yesu ngo ahagurutse mu rusaku rw'abigisha ngo arabacyaha, aravuga ngo mwiterwe ubwoba n'ibyo mubona kuko mwasenze ishoboye byose, ngo acyaha umuyaga n'umuraba uratuza. Bahita ko bamenya ko iyo bari kumwe nayo irusha byose ibibahagurukira imbaraga. Yesu abazanira ubundi buryo bushya bwo kubarwanira imyambara, babona Imana muri bo ikoze imirimo. Yesu akora imirimo hagati muri mwebwe. Yesu akora imirimo hagati muri mwebwe. Yesu akora imirimo hagati muri mwebwe. Ikuremere igitangaza abantu bakiriho bamenye ko wasenze ishoboye bingahe byose. Akuzanira ubundi buryo bushya bwo kukurwanira intambara. Abumwe yazaniye Yeremiya iramubwira ngo rata Yeremi uruzi iki? Yeremiya arayibwira ati mva rero nduzi inkoni y'umurinzi. Iramubwira ngo rata ubwo ubonye inkoni y'umurinzi, uko uyibonye ni ko ndinda ijambo ryanjye. Ibihe n'ibihe kugira ngo bizagire gute rizasohore. Ni ukuvuga ngo Imana nimba yarakubwiye ngo izakugirira neza, ijambo yavuze izarikurikirana ibihe n'ibihe paka rigize gute risohoye. Nimba Imana yarakubwiye ngo izaguha umwana, ihite ikifata ubuhire cyo bita inyundo, inkoni. Bibiliya y'indondo ivuga ko ari iki? Ubuhire. Igacunganwa na dayimoni igiye kwica umugambi w'Imana. Dayimoni yazikuka, Imana igasimbuka igakubita ubuhire mu gahanga. Abantu bari bazi ko utazakora ubukwe ukabukora ku wa gatandatu saa munani, baririmba ngo yari yarabivuze. Ariko wakomeye Imana amashyi, Imana ko ishoboye byose.
impamvu bakuruze ntupfe hari migambi ya daimoni marayika yakwisubira ibwayo bagategereza kuzapfa kindutse bagaheba bagaheba yigeze byambaho umuntu anwanyeje wayibwiye ko azabishobora birangira bimupfubanye aho ntuyitumba nturanye n'umurozi ashaka ko nimuka nanjye ndavuga nti nzasenga paka nanjye ndavuga nti nzasenga paka anyohereza inzoka iyikura nari ndi mu masengesho Imana irambwa ati bagambiriye kuguhumanya ariko ndaje nkwereke gukora kwanjye ari mu gitondo ndabyuka ngo ufungure portail ngiye kubona mbona inzoka ihagaze imeze nka kobura jwi rirambwira ati guruka ndeba kuguruka kandi Imana avuganye nange irindi rikambwira ati wahagaze hamwe ukareba gukora ku Imana ariko abemera ku Imana ishoboye mwazamuye haleluya rambwira ati hagarara urebe gukora ku Imana ndahagarara ndavuga nti nimba ari Imana avuganye nange mu butayi mbwiye kunkijije ikibi irabikora ngiye kubona mbona bya bindi bituruyongo yongo nimba ari bifite iminwa miremire ngiye kubona mbona kije cyarara ngiye kubona mbona kiri tuzatuze kiba kigafasha gahanga mbona kiragafa mbona kirakagurukanye mu kirere nanjye nogeza nti Imana nkubitira dayimoni nkubitira dayimoni abantu bamenye ko twese nzishoboye bingahe byose Mana igire dayimoni gukubitira bari bazi kuzapfa utabayeho ubabaneho iyo tuvuze gutya ntago tuba tubibinzangano mu bantu tuzi ko umukristo afite abanzi batatarwana nabo isi na satani ni iki n'umubiri satani ntago uzamubona mu giti ngo aza afite uduhembe azahagurukira muri mugenzi wawe n'umubona yagurutse uzatokeshe dayimoni kuko ni dayimoni mu muntu wizeri yaguhamagaye uvuga ati nirukanye dayimoni mu muntu mu izina rya nde rya Yesu ntago dutewe ubwoba n'ibitero by'abadayimoni kuko Imana ifite ubundi buryo bushyashya tuzane bwo kurwana iki intambara tuyikomera amashyi nongera kuyibona ejo bundi senga minota yagiye nongera kuyibona ejo bundi senga nari fiti deni harimo n'iryo nari naraguzemo ibyo bimoto birindwi irya miliyoni 12 naragujije ngira ibirarane mbere ya covid imipaka igifunguye ngira ibirarane biba byinshi nari ndimo ideni rya nkomeranye maze kugezamo ibirarane nari ngejejemo emiliyo wisa banyandikiye twatura uretere tuvuga ngo watere hagati muri ginyo biretere bimeze nk'ibyazanzandiko za ntuza Imana izabibarinde biragatsindwa n'agasani ntago nari gukora mu kwezi kumwe ngo mpite nyabona kandi rwari rwo rwandiko rwa mbere rwa nyuma rwo kuntereza cyamunara bari bamaze kumpiza igera muri ebyiri ndasenga Imana senza Imana Imana irambwira ngo kubwanjye nzabyikora nta cyatuma izina ryanjye rituka nareba kuri kote nkasanga wapi nareba n'umudamu nkabona n'utwahembwe baradutwara kandi nkabona n'ubundi ntibikirimuka nasenga Imana ati ku bwanjye nzagira gute nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye rituka muri iyo minsi imipaka yari ifunguye mba mbonye urwandiko runjyana Bukavu mu ivugabutumwa mu itoro rya CEPAC murahazi mwese kujya mujyayo noneho umutima iba myinshi muri jyewe umutima urambwira ati urajyayo uza madeni ufite bakwandikira urupapuro rwenda kugutereza cyamunara wahagaze ugakora kandi n'ubundi ibyo nari gukora mu minsi isigaye ntago byari kuvamo ubwishyu nihande nari busebe irindi jwi rirambwira rirongera rimanuka rambwa ati genda mu murimo wanjye niho gutabarwa kwanjye kuri ariko mwakome Imana amashyiko no mu makuru Imana ivugana natwe tukumva ijwi riduhumuriza ndabona nubwo ari Imana ivuganye nanjye kandi numvise ijwi ryayo reka ngende izishakira igitambo gerayo ndabyibuka ku munsi wa mbere sinakora ku munsi wa kabiri barama ngo nkore ari nawo wa nyuma ndakora dusanga n'indirimbo zanjye ziri mu ntuza ziri mu binyarwanda ariko ndiyeranja burya Imana yagutumiye inashikira inzira ibintu bigakunda muhuse muzi wanjye arahaguruka ndavuga nti reka mbere yo kuyigisha mbanze ndirimbe shyiramo nti haleluya mana we usifiwe mirere daima haleluya
Mana we usifiwe mirere daima urankunda ndabizi neza usifiwe mirere daima babacuranze bari kuko mufite abacuranze beza ariko bajya kure y'ibyumba mushumba uzashake bajye bicara hafi n'ukuri pe mujye mwicara hafi inshuti zanjye mwarahamagaye mufite imana murakubita ingoma daimoni zigahunga imana irashaka kubakoresha kuri ibi byumba ntago biza mushumba arabyumva nako urumva urumva nshyize bwaze zora noneho ushyiramo chorus bamaye kuririmba ushyiramo koga chorus haleluya mana we usifiwe mirere daima urankunda ndabizi neza sinzakorwa n'isoni ndi kumwe nawe haleluya mana we usifiwe mirere daima urandinda kumanywa na nijoro usifiwe mirere daima turirimbe haleluya mana we usifiwe mirere daima azasho kutagera ibyanze abana nabo barazize umutima urambwira ati subira hari ya mezodo gene wongere wige ndagerageza birakomeza biranga turi hari ya nyabugogo umudamu arahambwira ati ntwaza ibyo nahashye Nena nweye kore nyinshi ndabiyibuka iyi sura nyigiza rukomenye Yesu. Ariko kubera ibirarane by'inzara nananiwe kuva hondi ndi mukuru mu myaka ariko kubera inzara yabaye nyinshi muri nge nakuzisigane. Ariko dushimiye Yesu ko azaduhembera ibyo twakoze tumukorera. Wa mukomeye amashyi Yesu ko ashoboye byose. Mudama arambwira ati ntwazo ngereze kimisagara. Byo nari nanweye birambwira ati bitware ntubigezeyo. Ndazamuka tugeze mezodo gene turaharenga tugeze hariya kuri station ugiye kuzamuka gahanda ka kimisagara muti murambwira ati bigurukane ndabigurukana umudamu agiye kubona abona ndimo ndamanuka hariya ka kimisagara iyo nirukaga n'ubungoze mu bworo bw'ikirenge abantu bangi inyuma nibakeye dushime Yesu waduhaye agakiza kakatumira ndimba n'imibabaro n'imyaka yose twari dufite wa mukomeye amashyi ko nawe ahantu hagukuye hari ariko barukure Manutse nirutse woze mu bwoba bw'ikirenge nzamuye ikirenge umudamu manuka ati muramufate induru ziba nyinshi nzamuka ruhura ya mazi yari itarakorwa umucacu uranega nkubita amagahanga hano uzahabona inkovu hayo ubona mama ntayo ubona hano ibiyimbye ntayo ubona amarasa baravuye avuye ndihanagura ashokaga mu mazi nari nkubisa gahanga kwibuye Sigaga sigo kabo ndirukanga na za dobandi ndabacika ndavuga nti mu bijyana kataramagara baraha Ndabarokoka bari bafite imihini ngo bafashe bandi bagira ngo bandangize ariko Imana irahaturinda Imana igirinda umunyabyaha igambira ikizamukoresha twayikomeye amashyi tukayishimira ariko abemera ko Imana ivuga muzamure haleluya Mani itinyicira umwaka gutyo mvunjishije amadorari 2000 sanga ni muri za miliyoni 1,000,000 ngahe na 900 narindi 1,800 bitanyura kuri bank nyura kuri bank nidunda nka mine yigenza mbandinjiye narifite kavirimo ikote mbandinjiye mu sekretari ashatse kuntanya namwe ntiburetse ishaje nge kuvugana na jera bandatambutse no kwa jera mbwira Gerard Debacque ndabwira ntumva rero mumbabarire natinze mu butumwa bw'akazi uwe nkora yari aranyoheje hanze muri misiyo y'akazi none aho nziye mumbabare nabuze umwanya wo kuvunjisha amadolari mwakire mukuremo utwanyu mumasigaye abantu bamenya ko twasenze ishobora byose Imana ikuzane ubundi buryo bwo kukurwanira iki intambara tujye gusenga haguruka abacuranzi bari hariko ni mwizire abahungu banjye mwizire tugiye gusenga Imana uyibwire ati Imana uburyo nari ifite nabonaga busa n'ubushiranye siko bimeze
ubwire Imana ati mana uburyo nari mfite nabonaga busa n'ubushiranye nzanira ubundi buryo bwo kurwanira intambara kandi 2022 irimo umugisha w'Imana hari amahirwe twabuze mu myaka y'imyaka yashize muri amwe muzi ariko muri 2022 hari ikintu Imana ikoze ku buzima bwacu mana merutse gusengera wangu Imana igiye gutanga umugisha uje nka mano mu migisha Imana itanga ari imigisha y'amaboko yacu ari imwe igihira imirimo y'amaboko yacu Imana irambwira ngo ije gutanga umugisha uje mu buryo bwa mano hazimwe hagabisira hari mu butayu 2020 Imana itungurane ku buzima bwawe ikuzanira ubundi buryo bushya bwo kukurwanira iki ntambara byanze katwisengere turagushimiye Imana nziza uri Jehova nisi uri Jehova laf rado taye dona benevia semenen grize topa ya la la bini fokita shamba yawe rivuganye natwe kutuzanira ubundi buryo bushya bwo kuturwanira intambara wareba gukabona ubwo bwatwari dufite bwari bushize wareba gukabona ibyo twari byitwiringiye bipfuye ubusa ari kushimwe kwaho byanze uje uhagera bikemera wageze mu bukwe bw'ikana amazi abashiranye ikintu kimi waragishize uratungurana ubazanira ubundi buryo uhindura amazi divayi topa ya la la binifokita ndi kubona ikiganza kirimo kigenda agenda muri ano materaniro mbona kigenda gikora ku mutwe wa buri muntu ndabwirwa ngo Imana itanze umugisha muri ano materaniro mwakire ibiganza mwakire umugisha w'Imana mwakire ibiganza ujye utungurana ugatanga umugisha ku bantu bawe Yesu hari abantu bageze mu bihe babona byananiranye bihebye bameze n'abenda gupfa ariko na nyuma ya zero urakora ibyari bimeze nk'imisozi mbona ihagaze nka karisimbi imbere yabo ukabiritura zero bebera akagenda nezerewe ibi biganza tuzamuye nk'itorero ryawe nibyo kwakira umugisha w'abantu batindanye nawe muri ano materaniro zamura ikiganza cyane ibi biganza tuzamuye nibyo kwakira umugisha w'abantu bitanze bagasiga ibyabo bakaboneka imbere yawe we topa ya la la binifokita ibi biganza bimanishwa imbere yawe bijye bihora byakira umugisha wawe nibirambura ibiganza ku barwayi byo bizahirwe la la binifokita ubabera umurengezi tugushime kuko Imana yumva gusenga tugukomeye amashyi kuko Imana yumvise gusenga wongera uzamura amaboko uhereza Imana icyubahiro utinzeyo zamura haleluya shatuje ubutsinzi bw'Imana ku buzima bwawe haleluya haleluya komera Imana amashyi amara nk'umunota papa ya la la bini fo kita urakoze Imana urakoze urakoze ko hari icyo ukoze urakoze ko hari abafite imitima ibabaye bararaga badasinziye bibaza uko ejo bizamera mbonye utanga urufunguzo muri ano materaniro ndabwirwa ngo ni urufunguzo rw'umugisha utanze ku bantu bawe natwe twongeye tugukomeye amashyi yo kugukurira ubwatsi ko hari umugisha utanze ku bantu bawe urakoze turagushimiye kuko Imana yumvise gusenga mu izina rya Yesu Kristo amen amen murakoze